ntabwo byadushimishije umubyeyi wacu nubwo bamureze ibirego bikabije cyane arengana we kuva kera yari kwifuza gushobora rwose kujya imbere y'ubucamanza ngo avuge ukuri kwe ariko kubera impamvu yuko TPE yerekanye ukuboga makwayo ntabwo yahisemo kuzigera ajya imbere yayo yerekanye ko ikora nabi igihe cyose yari yarifuje kuzashobora kujya kubona ubucamanza ashobora kuvuga ukuri ukuri nyako yari yarabyifuje yifuje kujya imbere y'ubucamanza kuki bitabaye ntabwo byabaye nyine kubera yuko TPE yari yagombaga kuba yarafunze ubwo twizeraga ko ikizafata hore ari za juridiction nationale zo twizera ko zitabogama ubucamanza bwa buri gihugu exactement none se ko yari mu Bufaransa kuki atitanze ngo ahaburanishirizwe ntabwo yashoboye kuburanirwa mu Bufaransa kuko ubu ngubu mu Bufaransa buri muri sisteme yo gukorana cyane na TPE nuko ubu ngubu bamufashe bafatanyije n'Ubufaransa Ubufaransa bushaka gusa gukora ibyo bya transfer TPE ibishaka ibyo ngibyo rero twebwe ntabwo tubishyikiye umubyeyi wacu ntabwo yigeze abishaka rero nicyo gituma twanze yuko bamujyana imbere ya buriya bucamanza butari bwo ariko murifuza yuko aburana nubwo bwose yaburanira mu Bufaransa umubyeyi wacu ukuri kwe yakuvuze ukure uko arengana yabivuze igihe cyose iyo ashobora kubivugira mu Bufaransa yari gushobora kubivuga ikibazo rero nuko nkuko ubizi muzehe ubu ngubu afite imyaka 87 afite ibibazo byinshi by'ubuzima ubu ngubu akenewe gufashwa hari imyaka ariko hari n'izindi ndwara nyinshi z'amoko menshi zatumye ubuzima bwe ubu ngubu buri nabi cyane bamaze kumufata we yavuze ko atakwihisha ubucamanza bwo mu Bufaransa ariko mu by'ukuri uko ameze ntabwo bimuha ingufu zo kuba yaguma muri gereza kubera iki wumva ataguma muri gereza gereza zo mu Bufaransa nta buryo zifite zo kwita ku bantu bafite imyaka nk'iye abantu bafite imyaka nk'iye simbizi ko hari ubu ngubu umuntu uri mu gereza ufite imyaka nk'iye ariko ikibazo ni indwara nyinshi afite ni umusaza ubu ngubu udatambuka ni umusaza ubu ngubu buri ukeneye umuntu umufasha mu bintu byose mbese ku buryo byadutangaje ko bamufashe umuganga yavuze ngo uno muntu bashobora kumufunga kandi n'abantu bo muri prison baramubonye bandi bakavuga ngo uno musaza se ntabwo umwanya we uri hano uravuga ko afite imyaka 87 ko adashobora kuburana ariko hari n'abavuga yuko bamaze imyaka 26 bategereje yuko agezwe imbere y'ubucamanza ku cyaha kidasaza none se urabona izo ngingo zombi zizahurira he mu by'ukuri twebwe dufite ubwoba yuko ahubwo n'ejo prison yadutelefona itubwira inkuru iteye ubwoba niba urucamanza rushaka kuba nuko umuntu yaba akiriho kwasabye byibuze ko haba kontra